Ku cyumweru ukwezi kwa karindwi itariki 10/2022 uyu ni umunsi w'ijana na 91 w'umwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Hasigaye iminsi 34 ngo Afrika aguruka itangire. Ndagusaba kwishyigikira mu masengesho, kuzayitabira no kwitera inkunga mu byo tunze. Izakorerwa ku musozi wacu w'amasengesho. Hari imirimo myinshi irimo ihakorerwa isaba ubushobozi bufatika. Tera inkunga umurimo w'Imana. Isezerano ry'umunsi. Ntabwo kurakariye nibihe urimo unyuramo, humura uzatabarwa. Abatesalonike ba mbere 5:9-10. Kuko Imana itatugeneye umujinya, ahubwo yatugeneye guheshwa agakiza n'umwami wacu Yesu Kristo. Wadufiriye kugira ngo nituba turi maso cyangwa nituba dusinziriye tuzabaneho nawe. Amen. Imana ntabwo yaguteguriye umujinya, ahubwo yaguteguriye agakiza muri Yesu Kristo. Ntabwo ikurakariye mwene data, biri muraca mu bihe bikomereye kandi bitoroshye, ariko humura, igihe cyawe cyo gutabarwa kigiye kuza. Komeza uhange Imana amaso, iri kumwe nawe kandi izagukorera ibikomeye. Manda gushima ko uburakari bwawe ari uw'igihe gito. Nanone uracyafite umugambi mwiza ku bana bawe no kubagirira neza. Ihumure ryawe rije uyu mwanya ngo duhumure, ntabwo watuwakariye ngo ahubwo nibihe turimo tunyuramo, turabigushimiye cyane. Ndasaba ngo ukomeze mwene data, umushyigikire, akomerere muri wewe, asubizwemo imbaraga mu gahinda arimo, mu ngorane arimo no mu bibazo, umubere igisubizo. Urakoze kumumariye agahinda yari afite kandi umushubije, musubije mu munezero we mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.